ntago bamundushaho imuwe yego kuko ni papa uko yarameze kose ni papa yego aba rero nta bantu bafana n'ikipe itsinze gundaguranye bitura hasi bituye hasi yikubita kwibuye kuri ryawe yikubise yarabifashe arikubita hariya ku rugi ngo ripasura hariya ryari riri hano naryo nibwo yahitaga avuga ati ngiye kuza nkora akantu ndabereka uyu munsi ajya mu cyumba agiye kuzana umuhoro ari umusaza agiye gufata umuhoro yego agiye mu cyumba umwana abibonye avuga ati none agiye kutumara ahise ashiramo burote amukingirana mu cyumba atakira mu nzu atukana ko bamwishe yego icyo gihe ntawe wigeze ahurura ngo agere hano abazi uko arebe nuko bigenze abo bose bari kuvuga ibyo byose bari bibereye mu mago yabo yego nibwo byageze saa 3 barangije guhisha baramukingurira ariko neyise abyuka yego yabyutse ngo mu masaa 5 arasohoka ajya hanze arongera asubira mu cyumba akingura ari adirisha yego ariko umusaza wanjye agira amatsiko yo kuvuga ati kandebe papa utagiye gukora n'ubundi atajya agasiba ko yagumye aha inzoga zakomeje kumuberazo amurungurutsa mubona yicaye ku buriri bweye yiyunamiye akaza avuga ko ibyo twatetse atari by'abagabo barya yego tukamubwira ati rero nimba wumva ushaka kurya iby'abagabo barya byiza ujye ubihaha n'ubundi ntabwo usiba inzoga ayo ugura inzoga yahashye n'ibiryo yego nibwo ubwo byagenda gutyo ibyo twatetse akamena akavanga ibi nta biryo birimo byo gutekera umugabo bwari buri hano ribu n'izindi nzego za militare bose bari hano ariko ikintu nakubwiza ukuri cyo bashakaga ngo hano bahasambure cyangwa bamurase cyangwa no bahatwike ariko kubera inzego z'ubutabera bavuze ati ibyo bintu ntago byashoboka genda samuratsinze icyo ngukundiye uri umuntu mugabo urugendo rwiza kandi urugendo ruhire. Yes, nkuko mubibona ahangaha duhagaze hakaba ari mu rugo kwa nyakwigendera Katageba Vincent w'imyaka 64 akaba yari umugabo wari wubatse afite umugore w'isezerano akaba agiye asize abana 4 yabyaranye n'umugore we. Rero ahangaha mpagaze ni mu rugo rwe aho twari turi kuganira n'abana be yibyariye mu nda. Abana be bakavuga ko uyu musaza Katageba Jean Diye ariwe watangije amakimbirane mu rugo aho bari kugenda batandukanye n'ibyo bamwe mu baturage bavuga ko uyu musaza yari yararenganijwe. Abana bakavuga ko umusaza yakoraga ariko nubwo yakoraga amafaranga yakoreraga keshi na keshi ngo atajyaga ayageza mu rugo kuko ngo mu gihe jyaga yahembwe amafaranga agera mu 30 yashoboraga gutanga 5,000 mu rugo agasaba ko ari byo bizabatunga ukwezi. Ariko nanone bo we mu gihe atashye muri ya mafaranga yandi yasigaranye yasinze bakavuga ko yajyagaza ashaka kwaka ngibiryo by'abagabo. Ikaba intandaro yuko keshi ngo yasangaga batetse ibiryo cyane cyane bamwe bajya babyita iby'amafuti cyangwa se abagabo bavuga ko bidafata mu nda ngo yajyaga bimena akavuga ati se kuki mutatetse ibyo shaka nahashye muri bya 5 rero yatanze ngo ashaka ko ari byo bizamara ukwezi za bya bindi n'ubundi batetse akaza guhita abimena. Intandaro rero yo kugira ngo mu minsi nyuma y'ejo hashize aze kwitaba Imana nuko ngo yaje gutaha n'ubundi aza guserera n'umuhungu we akaba yari we muhungu wabagahangaha muri uru rugo kuko umwana wabo umwe yiga muri kaminuza ataba ari ahangaha undi akaba abandi bakaba barashatse abandi bakaba bari mu gihugu cy'abaturanyi cya Uganda. Yaje gutaha n'ubundi ngo yasomye agacupa aza kuza aserera n'uyu nguyu Kamanyire Jean Diye. Niho ngo byatangiriye ubwo umusaza yafataga iribuye ngire ngo muri kurireba neza ngaza kuri kubita n'ubundi uyu musore cyangwa se uyu mwana we w'imyaka 32 Jean Diye. Ubwo Jean Diye ngo yarahagaze ahangaha umusaza ari mukubise ntigaza kumufata kuko Jean Diye nk'umusore ngo yahise yunama aza guhita amwataka nawe aramubwira ati se muzehe waretse kudwana. Musaza ngo yaje guhita n'ubundi
ajya kugerageza kwataka umukecuru, ariko kuko ngo umukecuru muri iki cyumba umusaza akaba muri iki ngiki, umukecuru ngo yahise yikingirana n'ubundi muri iki cyumba, ariko umusaza aza kuza kujya gutora umuhoro ashaka kumutema, umuhungu we aza guhosha, ariko umusaza yitaga nawe ajya mu cyumba cye, ngaza gusohoka asubira kunywa inzoga n'ubundi. Ubwo umusaza yagarukaga n'ubundi yasinze ngo yashatse kurwana, ariko bararyama. Bukeye bwaho n'ubundi musaza ntago bwakenga ajye mu kazi nk'uko yari atuwe ajya mu kazi ka buri munsi ko mu cyayi, yaje kuguma aryamye. Umuhungu we ku isaha z'isa 3 z'amanywa ubwo yari avuye gushaka ubwatsi bw'amatungo, nibwo yazaga ngasanga umusaza ahangaha, abona asohotse agiye mu bwiherero. Umuhungu n'ubundi yiturira ubwatsi, aribwo yajyaga ku irembo gufumbira intoryi ze. Abamwe mu baturage bakavuga ko aho hahinze intoryi ari aho umusaza yahaye uyu muhungu Jean Dodier, ariko abana be bakavuga ko uyu Jean Dodier yaje kuhagura inote y'amafaranga 700,000 bari gutandukanya nuko bamwe bari kuvuga ko yahamuhaye. Rero uyu Jean Dodier ariko nanone ikindi yajyaga apfa n'uyu musaza Vesa cyangwa se papa we, nuko ngo yafashe umwe mu bavandimwe be akaza kumuha isambu. Jean Dodier akaza kumubaza ati se kubera iki utanga isambu njyewe nta kintu ma? Musaza ngo akitwaza ko hahandi n'ubundi yamuhaye bahaguze 700,000. Musaza ngo akavuga ko ashobora kuba amafaranga yamuhaye ahubwo ari makeya, ngo harabayemo no kumugabira. Reka bashimire, yari Emi Kabaka imbere ya kamera, naho kuri tekinike ni Jocobi twabanaga. Kiye kumama tugusanze ahangaha mu rugo, biri kuvugwa ko ku munsi w'ejo ariho umusaza Vesa w'imyaka 64 yaguye muri uru rugo. Nkawe dusanze ahangaha muri uru rugo tunakwihanganishe, hari byinshi waruzi muri uru rugo, byatangiye gute ubundi ibyo ngibyo byabaye? Uko byagenze byatangiye mu masaa 10. Uzi kwiyekereza akamikoro? Byatangiye mu masaa 11 z'umugoroba. Yego. Araza ageze mu rugo asangamo mama. Yego. Amusanzemo umuhungu we yari ari gusoroma imboga. Bari ababyeyi bawe? Bari ababyeyi banjye. Yego. Noneho umusaza wanjye aza ari kuvuga ngo mama, ngo uziko amatunda ya papa bayaciye ku irembo. Aramubwira ngo nimba bayaciye ndayatemagura. Yego. Umusaza wanjye aramubwira ati se nimba bayaciye ko batayamazeho ko natwe turajya turya hasigaye, ubwo ko nge bankati ibirayi, ubwo ngewe nagenda nkabirandura byose. Yego. Nuko aravuga ati mwana wanjye sinkwanga. Yego. Kuba no kuntu wangiyeho bamfunga ukajya usura abashiki banjye batansura. Yego. Nta kwanga ngakunda ndi. Umusaza wanjye amusubiza ko iyaba yakabimenye ntabwo yakabaye ahora amucunaguza amutesha umutwe. Yego. Noneho ahita azamukira haravuga ati mwanyimye ibiryo mwarangiza mukavuga ko natajya numva ko mungirira neza kandi munyibijya batiriko ni wowe washatse inkono yawe kuyitekera bwite ngo ntago duteka ngo tuguhaze. Nibyo wahisemo ugiteke nk'uko wayishatse. Nuko rero nibwo yatangira gutukana ahita akataragenda. Yego. Arazamuka agera haruguru ya kuri kabari yahagiye ari nka sangahe? Saa 11, ubwo byari bigeze mu masaa 11 na za 20. Saa 12 gutyo. Yego. Agera ku muntu ucuruza rugari aramubwira ngo Sara we ngo narakwambuye ariko ndaza kuyaguha. Yego. Nuko avuga ngo nagize ngo waruje kunyishura, naho waruje kumbwira ibyo utari kunyishura, ngo zapfa natayaguhaye. Ngataragura yagiye kuri mukubita abantu bamuhanahana. Bazapfa atamwishuye. Yego. Kubera yaramubwiye ati nayingire muje kunyishura nawe uri kumbwira ngo uzayamuta ariko yama. Niko yamutukaga rero avuga ngo kaza mukubita ibuye. Umugore aramubwira ati wibeshe uri nkubita abantu baramuhanahana. Arataha agaruka afite umujinya nko kongera gutukana hano mu rugo no kugwana ashaka gufatira ya ndobo ngayimene iri hari.
umusaza njya avuga ati rero numva cyaravuye mu mitungo y'iwanyu mu mirima y'iwanyu ariko ntabwo wayimena turayikoresha tukabona amazi yego bayimwatse iki gitebe cyari kirambitse hano mu mbuga yego abasitayo kubera yari yasinze yitura hasi yego arahaguruka afata ibuni yari iri hariya amenagura amazi avuga ngo nayo arayitemagura yego arayimwaka abishyira mu nzu nuko rero arongera yego uze kwegereza kamera arongera nyine afata umukecuru agiye kumukubita kubera umusaza wanjye yari amucitse yego araza baragundagurana ari kumumwaka ngo bati ubundi ko urwaye wajyaga hanze gukora iki ko ntacyo wendaga gukora iki hanze hano ko n'ubundi ntacyo ushoboye waragwaye umaze iminsi urwaye yego nuko rero uwo musaza bagundaguranye bitura hasi bituye hasi yikubita ku ibuye kuri ryawe yikubise yarabifashe arikubita hariya ku rugi ngo ripasura hariya ryari riri hano naryo nibwo yahitaga avuga ati ngiye kuza nkora akantu ndabereka uyu munsi ajya mu cyumba agiye kuzana umuhoro ari umusaza agiye gufata umuhoro yego agiye mu cyumba umwana abibonye avuga ati none agiye kutumara ahise ashyiramo burote amukingirana mu cyumba atakira mu nzu atukana ko bamwishe yego icyo gihe ntawigeze ahurura ngo agere hano abazi uko arebe nuko bigenze abo bose bari kuvuga ibyo byose bari bibereye mu mago yabo yego nibwo byageze 3:00 barangije guhisha baramukingurira ariko neyise abyuka yego yabyutse ngo mu 5:00 arasohoka ajya hanze arangije atangira kuruka inzoga yanyweye 3:00 z'ijoro yego atangira kuruka inzoga yanyweye yego nuko rero kubera bari basabutanye ntabwo babashije kuvuga ngo reka tujye kureba icyo yabaye baramwihoreye nk'umujinya nawe ukiwufite mu gitondo bwarakeye buri wese mama ajya ku murenge mu byo kurekarama icyiciro babashizemo yego arangije akomereza mu isoko ryo kuwa 3 ryari ryaremye cyumba yageze hano ejo 7:00 avuye ruguriyo ariko uwo muhungu yabyutse ajya gushakira amatungo ibyatsi byo kurya yego ageze hano 3:00 nuko abona umusaza arasutse meze neza ajya muri toye arituma 3:00 z'amanywa yego agezeyo arongera asubira mu cyumba akingura ari adirisha yego ariko umusaza wanjye agira amatsiko yo kuvuga ati kandebe papa utagiye gukora n'ubundi atajyaga asiba ko yagumye aha inzoga zakomeje kumubera zo amurungurutsa mubona yicaye ku buriri bweye yiyunamiye yahise asubira hanze ari gutera umuti mu mboga z'intoryi zino wabonaga aguma ku kazi ke ntabwo yari gukurikirana ibintu abona ari muzima ubwo mama yaratashe n'amasenge araza nuko rero aramubaza ngo Rusiyani we ngo umusaza ariyo ngo genda umubaze njye ntabwo turi kuvugana ari mu rugo araryama yahoze arimo ndabizi ko arimo aje aramuhamagara ntiyamwitaba akinguyeho urugi ngasanga yashizemo umwuka ni gutyo byagenze nkawe se nk'umwana wabo ubundi intandaro yo kugira ngo papa wawe ari we Vesa nyakwigendera no mu rugo na mama wanyu baze kugirana ikibazo umwe ajye kuba yateka inkono ye ukwe n'undi ukwe ubundi intandaro ni yaturutse kuki buriya ibibazo biba byarabaye ubuyobozi nabwo bukabigiramo uruhare yego ntago bibaye mu myaka 3 cyangwa 5 bimaze nk'imyaka 20 byatangiye nyiri hano ndi umumama afite abana babiri yego umwana mukuru afite imyaka 10 byatangiye ukiri umukobwa yayo makimbirane yahabaga abayobozi b'umudugudu barabizi yaturukaga kuki ubundi byategwaga umusaza akundaga inzoga cyane yego mama ntago anywa inzoga ayakoreye yose akumva yayanywera yego noneho ibyo twashoboye twari abanyeshuri ibyo mama yashoboje kubona akaba ari ibyo adutekera akaza avuga ko ibyo twatetse atari iby'abagabo barya yego tukamubwira ati rero nimba wumva ushaka kurya iby'abagabo barya byiza ujye ubihaha n'ubundi ntabwo usiba inzoga ayo ugura inzoga yahashye n'ibiryo yego nibwo
ubwo byagenda gutyo ibyo twatetse akamena akavanga ibi nta biryo birimo byo gutekera umugabo yego tukabimena yakabimena pe hari n'igihe yabirengeje uru byabaga biri mu gisupe twabimusigiye yego abantu abaturanyi nubwo bamwe wenda bagenda bavuga menshi ariko arabayaguha nuko badashaka kubivuga pe yego ibyo biraba ndashaka bivuga ngo nkajya muri hano ducoca urubanza n'abayobozi umusaza agatsingo bakamubwira ati utazongera gukorera ibi bintu ubwo nyine byategwaga n'igihe cy'inzara yego ibyo byatangiraga kuvuga akavuga ati ntago muri kungaburira ibyo nshaka kandi n'umuntu wabaga badashaka nimba yabaga yanakoze no mu kazi nimba yabahaye 5 yarahembwe nka 30 ubwo ni ibyo ngibyo muzongera kubona yongeye guhembwa yabwira kase we ko yashakaga kugira iki nyine we nk'ukuntu wenda mba mwatetse nko mu cyaro dukunda guteka ibijumba yego hari igihe cyagiye bya kinyarwanda amateke iki n'izo mboga waba utabonye ibyo bishimbiro yabona ari ibyo ngibyo akavuga ati ibi ntabwo ari ibyo by'abagabo yego nibyo byabiteraga njye nabonaga ari ingeso yo kumva ko yajyaga ibyiza kandi atazi uko babihaha yego ubwo rero byagenda gutya akajya hehe kujya ashaka guteka iyo nkono ngo kuko nagahaga kuko twabaga turi abana bane ubwo akabona wenda atahaga mu byo yagahasha yego tukavuga ati rero uteka iyawe wenda uhage ariko uduha amahoro ubwo rero izo nkono bahoraga bazimubuza ati ntukajya uteka iyawe nkono ujye utekana nawe ntawe wigeze umubwira ngo teka iyawe nkono niwe wayifatiraga akayihengekera yego hari bamwe bari kugenda bavuga ko intandaro yo kuba umusaza Vesa byamuviremo kuba yahaburiye ubuzima ngo ari uko hari mwene nyoko ashobora kuba yarahaye ngo umurima ngo bakaza kugira umujinya mama wawe ndetse n'uyu musore bari bari kuvuga ari we musaza wawe ngo bakavuga ko uwo mwana wundi ari we bari guha amasambu menshi ngo witwa Jean Dodier yahawe hano ku irembo ariho twabonye arimo intoryi uwo mwana wundi nawe bamuha ahandi ngo Jean Dodier aza kugira umujinya ngo afatanije na mama wawe ngo bari kuvuga ko bishoboka ko ariyo ntandaro yabiteye oya aha ku rugo yahaguze ashize imyaka 3 yego yahaguranye n'umushiki we cyari ikibanza cya barumuna be bapfuye bagwi Bugande yego bacamo ibipande 4 musaza wa mushiki we wa nyakwigendera aravuga ati turagurisha umwana wawe azature mu itongo rya data nta wundi wajyamo yego abandi bashiki be babiri baravuga ngo nibahamugurisha nibwo bahamugurishije 700 yari afite inka yari akirangiza kwiga yaguze akanyana yahaguze 700 yego ha mu irembo aba bahakashi ntago ari ukuvuga ngo yabibaye mu ideni ariko umusaza muri iyi minsi yari afite mu makimbirane yamubwira ati kuhaye murumuna wanjye ngewe utamaye akahita avuga ngo naguhaye ikibanza kandi yaraguranye nawe n'inyandiko zirahari yaraguze ku irembo agura na muzehe undi we bamuha nta kintu atanze ariko nabwo muri ibyo ngibyo akatangira kubwira uwo ngo murumuna we ngo agomba kumuha amafaranga 50,000 akamuha na telefone kugira ngo ahamuhe neza by'agacupa mbega ubwo nawe akagomeza avuga ati naguguriye inzoga kenshi ntabwo nakongera kugura izindi telefone yo niyo nayikugurira ntabwo wayimarana kabiri nawe yari kuvuga ngo nureba nabi ndakunyaga ni umuntu wakutangaga ibintu ariko akivuguruza kuko nanjye aho yari yaramaye yambwiraga ati nureba nabi nawe nzahakunyaga yego ubwo ibyo rero bari kuvuga bagendeye aho ngaho ni amagambo yego gusa ngo wowe uri gutandukanya bari kuvuga ko bamwishe we yashobora kuba yaguye mu buriri kubera yamayoga yanyweye no kuba atariye no kuba yarigimeje yitura hasi ngewe niko ndi kubihamya ntabwo mpamya ko aribo bamwishe yego mama reka nkushimire kandi mubwire ngo wihangane kandi ukomere ni papa pe ndamukundaga ariko ndamuzi ni nanjye fura ye ariko ntabwo mvuze ko abantu bamundushaho agahinda cyangwa mbega ntabwo bamundushaho imuwe yego kuko ni papa uko yari ameze kose ni papa yego aba rero nta bantu bafana nk'ikipe itsinze
cyangwa bashaka kugira ngo boshe ibintu bigomeze bigurumane. yego Amakuru muhaye nayo. bongeraho mwebwe nimukurikize ibyo abaturage bari kuvuga, yego kuko ukuntu natwe amakuru twayafashe umusaza yego se nk'uko amara bakifashe yego kafashe kifashe gutyo nta kibazo. yego umusaza mu ijoro ryo kuwa gatatu umusaza yaragiye aranywa arasinda. Narangije gusinda kubera ko nyine n'ubundi uru rugo rwahoraga mu makimbirane. Ubwo umusaza aratashye arangije gutaha ageze hano mu rugo yiha ibintu byo kugira iki byo kurwana. Noneho arwanye hano mu mbuga hakaba hari intebe itambitsemo ishobora kuba ari iye. Noneho umusaza kubera nyine gusinda no kutagira imbaraga ukuntu byagenze umusaza yikubise hasi, arangije kwikubita hasi abanzaho akakinyuma ahinyuma aragaragurika. Noneho ukuntu byagenze umusaza we uwo musore nyine uwo musore uba hano ari we Jean Dodier muri kuvuga, uwo umukecuru akaba yararwaye nyine kubera ko bamujyanye kwa muganga ku itariki 7 z'ukwa 4 ariho dutangira ibiganiro. Uwaje kumufata n'uyu mukobwa kubera umugabo we yaguze. Tuba tugeze mu gihe cyo kwibuka inzirakarengane abatutsi zazize jenoside 1994. Noneho ubwo kuntu byagenze umusaza we yaratashye. Narangije gutaha nyine uri kubona ko inzoga y'umuntu yasinze nyine atagira kwikontorora kugira ubuhe. Ubwo nyine intebe yaramuteze, narangije kumutega hano aza kumanzaho aha. Ubwo nyine uwo muhungu we wabita Jean Dodier akaba nyine aba ari mu mirimo ari kwita ku nka, ari kwita ku byo guteka. Umusaza aravuga ati se wa musore we wa musaza we uje neza mu rugo ntuze nk'inkubiri ukaza utuje byatwara iki. Ariko n'ubundi muri uyu mudugudu bakaba batumva Rusiyani n'uyu mukecuru. Nuko ubwo nyine kuntu byagenze umusaza we yaragiye afata iriya ndobo ngo yayimena ngo bayiguze ngo mubyeyi mu mutungo w'uwo musaza wapfuye nyine. Nuko umwana nawe aramubwira ari we Jean Dodier atari se wayigura mu byawe ku buryo wahohotera ibintu duhari turi kureba. Ubwo nyine kuntu byagenze umusaza aragiye afata ibuye, hari ibuye ripima hafi nk'ibiro 3 uri kubona ko ibuye riba riremeye. Sinzi n'ahantu barishyize ahubwo nagira ngo naryo baribereke. Nuko ubwo umusaza ari kubita kuri kiriya gikuta cy'inzu. Ubwo ni risoreba n'ahantu noneho arunama uwo musore Jean Dodier arunama. Arangije kunama ubwo ahise yikingirana muri iyi nzu yikingiranyamo. Umusaza nabwo akagwanira kugira iki gufata umuhoro ngo arwanye umukecuru kubera yararaga aha ngo amusangamo ngo amuteme. Akavuga ati nta muntu nzasiga umusozi, ngomba kugira iki, ngomba kuzabica mukazaza munsangayo. Noneho njyewe ahubwo njye ikintu kiri kuntangaza nkamwe b'abanyamakuru mwakaje kudutabara mwebwe n'umwumve ibyo abaturage bavuga ahubwo mugakurikiza iki bose nimo bahereze mikoro nimba ari phone nimba ari iki simbizi ukuntu mubyita kubakurikiza kuko n'ubundi y'abantu batakumva bavuga ibyo bashaka kandi umuntu bamuvuga byinshi bidakorwa. Nk'ubu sahizi njyewe ku mugoroba uyu ni masenge usigaye nyine ari we uri kuri station nawe ni mubyara wanjye uwo musore Jean Dodier. Ariko ubwo kuntu ikibazo kimeze ndebye ubutabera bwari buri hano ribu n'izindi nzego za militare bose bari hano. Ariko ikintu nakubwiza ukuri cyo bashakaga ngo hano bahasambure cyangwa bamurase cyangwa no bahatwike. Ariko kubera inzego z'ubutabera bavuze ati ibyo bintu ntago byashoboka, natwe ntacyo twaba twaje kumara, tuba twaje gutabara no kureba abasigaye tubungabunga umutekano abaturage.
abaturage nibo bari bakaye mbese bashaka gusenya hano. Ubwo noneho niko kuza abo bayobozi abapolisi byose abayobozi bose baje kudutabara. Ariko kuntu ikibazo kimeze uwo musaza noneho ajya gupfa haje mushiki weye ari we bita nonza hajya nyibutse Nyirangoro. Noneho abwira uwo musore bita Jean Dodiye ati se ko ndi kumushaka ruguri hari ibintu bari kwandika mu matsinda ati ko ndi kumushaka ngazajye kwiyandikisha mu matsinda ariyo. None uwo mwana Jean Dodiye aramubwira ati papa ariyo yiriwe aryamye nta nubwo yagiye mu kazi, ubwo akaba yari yateye hano umuti mu ntoryi. Ariko uwo mwana ubwo uri kumva nyine ntago umuntu yaba ari muzima noneho narangiza kuba ari muzima nose wakirwa gukurikirana ubuzi ikibazo yagize. Nuko ubwo umusaza nyine yararyamye noneho uwo nyirasenge aje aramubwira ati genda umurebe kubera ngiye tutavuga rumwe nta nubwo yanyingurira. Ubwo kuntu byagenze yagiye kureba umusaza asanga umusaza arasamye. Ubwo bo bari bagiye mu mirimo yabo. Umukecuru acuruza agatabi yari yagiye ku isoko. Uwo Jean Dodiye nawe yiriwe yahirira inka ararangije atashye ajya gutera umuti mu ntoryi. Nuko ubwo uwo mugore nibwo gusohoka ngo muri mu mirimo ngiswa yapfuye ati nago bishoboka wari Jean Dodiye ati nago bishoboka wari Jean Dodiye ati se bishoboka bite papa ko yarasohotse nkasanga yunamiye yicaye ku gitanda aka kanya papa apfuye ati. Nuko ubwo nyine n'aba baturage ayo makuru muri kumva ntago ariko ari kuko abaturage kuki batumvise ari gutera induru nibahurure kandi uri kubona ko kari ahantu ho ku muhanda. Ubwo rero ngewe amakuru mfite nayo twamenye ko umusaza yapfuye saa 10. Nuko ngewe iwacu ni Gakubo banyita Mukayambere Odira. Ubwo twaje gutyo murakoze. Bamwe bari kuvuga ko umusaza Vesa ashobora kuba yarishwe mbere na Jean Dodiye yafatanije na mama we ngo bakamurekera mu nzu bakigira mu mirimo yabo. Ariko wowe turatangira tunakwihanganisha uzi byinshi kuri uru rugo nayo mpamvu tugusanze hano mu rugo ngo tugire ibyo tuganira. Ariko nanone namwe mugakomeza kuvuga ko abaturage ibyo bari gutangaza atari byo. Turagira muze kuduha ukuri kwa nyako koko kw'ibyabereye ahangaha. Ubundi mwe mwabimenye gute? Nyine ngewe kandi ubusanzwe twa Mukanambare Eugenie nyine ndi umukazana wabo yenuye hano nyine maze imyaka 13 uze kwegereza akamikoro wongere nijoro. Ubwo nyine maze hano imyaka 13 ariko mu myaka 13 maze ahangaha nasanze n'ubundi baba mu makimbirane urumva n'ubundi ni ibya kera. Nuko rero n'ubundi umukecuru n'umusaza bahoraga hejuru ariko uru rugo rwakundaga kubamo uyu mwana umwe witwa Jean Dodiye abandi bakunda kuraba mu gihugu cya Uganda undi yiga muri kaminuza. Nuko rero n'ubundi ariko umusaza akajya haza ashaka kugwanya n'umuhungu Rusiyani. None ariko kubera yuko bashiki b'uwo musaza batumva Rusiyani none bakajya baza mu matwi y'umusaza. Kurumva bakajya baza mu matwi y'umusaza bamubwira ngo kuki wahaye umuhungu wa hano kwiremba ahangaha kandi waramurihiye amashuri ngakiga. Undi naramubwira ati se baza gutumizaho umuryango baricara barangije barahamugurisha. Baje kuhamugurisha yari afite inka, iyo nka yarayigurishije afatanya n'ahamushiki we ubwo basataranyije ahasokuru na mushiki we bafataho umusaza n'ahamushiki we barahafatanya barahagurisha. Uwo Rusiyani nyine ari Kamanyire abari kuhagura. Amaze kuhagura ibyo gihe byabyaye n'ubundi ikibazo. Nuko rero n'ubundi bashiki baguma bavuga ati n'ubundi kuva yarahaguye bahaye Rusiyani ntango bikunda. Nuko rero n'ubundi kuba ahantu bagabanye hari abandi abamwene nyina bene nyina basokuru bapfuye baguye Uganda. Baza kuvuga ati nta bimenyetso biriho byo kuba barapfuye
nuko n'ubundi bo basaba kubwira sokuru ngo najye Uganda ariko ko yapfuye baje gusanga n'ubundi barapfuye bazana ibiki ibigaragaza ko aba bantu bapfuye nuko rero n'ubundi kuva icyo gihe kugira ngo Uburusiyani abone ikibanza ahangaha cyangwa igipapuro byabaye iki ngura bareze kuko bahoraga n'ubundi badashaka kumuhesha igipapuro abo bashiki b'uwo musaza ubwo n'ubundi hakaba intambara umusaza yazaza akaza ashaka nde uwo Kamanyire Jean de Dieu yaza n'ubundi baba batetse kwa kundi batetse batahura ibiryo se bigeze nko ku isahane akabimena baza n'ubundi bazana ibiryo mu gisuperi batereraga igisuperi bakajyana muri salo niba bahishije basukaga mu gisuperi kimwe bakajya gutahurira ku meza muri salo batahura bajya noneho barangiza bo noneho sogokuru akajya avuga ngo ariko se ngo kuma mwitekesheje ngo ubusa byajya nko mu gihe cy'inzara kandi ibyo byose byabaga mu gihe cy'inzara mu gihe hari ibintu ntambara yabaga muri uru rugo noneho babona ko n'ubundi hamaze gucogura ibintu mu nzu ibishimbo bishizemo sogokuru yatangiraga kujya kwiyenza akavuga ati n'ubundi kuva n'ubundi narazaga nkadahagisana cy'imibaga nkaba ndi kuza n'ubundi ngasanga batetse ikiro kimwe mukakijya kabiri bitewe no kuntu ibihe twagize iki twagezemo sogokuru agatangira yiyenza ngo inzara abwira abaturage ahageze bose ko hari umuntu ujya hehe mu muhanda mu kabari buriya ikintu kigeze mu kabari undi ari mu rugo atanywa iyo kimenya abantu 5 cyangwa 10 ubwo biba byagize iki byagaragaye sogokuru akajya agenda yava muri kabari aje akajya haruguru iriya ku isoko ejo akajya mu Nyabugogo ejo akajya mu Rore ejo akajya mu cyayi abahantu hateranye nk'abasoromyi akavuga ati n'ubundi reba umukanda agashira mushumi nko mu nda ngo reba umukanda kandi yariye ngo reba umukanda ngo gwenda kuca mu inzara ngo umukecuru agenda agapakira ngo umuhungu we ibiryo ngakabishira mu gisuperi ngo bakamuha byinshi ngo ngiye bakama bikeye ngiye nkavuga ati se kumurira hamwe mwese agatahura ahagaragara kabatahisha kandi n'uruhinja basigira mu isafuriya ngo wenda ngo baragukinga undi mwana ko ari umusore ufite imyaka 32 ntango ari wo kugira ngo arajya kugwanira na se ibyo mu isafuriya bo ntango barashaga mu gisuperi badasize mu isafuriya bakajyanda bakajya bitewe nuko babitetse noneho rero baza gukubitwa kubera ubukene bw'umwana wiga kaminuza noneho rero n'ubundi uyu musaza yakoraga amafaranga mu cyayi ariko adashaka kuyagaragaza iwe ari ukugira ngo ataha yanywe ahubwo noneho washaka kumubwira ati umwana yamubazaga ati papa kukora mu cyayi wenda wanyohereje 1000 cyo kugura isabune ngo ujye ukibaza ngo Kamanyire ngo na nyoko ngo bahinga ngo imirima yanjye nuko rero n'ubundi we uwo mwana yabayeho ku bukoba y'umucece akagerageza acuruza agatabi amurihira n'aba ngaba bakuru babo barangije n'akaya babonye y'umusaza nta n'ikaramu mbega babaye muri ubwo buzima bahora mbega bajyana nuko rero birarangira umusaza ejo bundi yari kuri 10 ubwo ni kuwa 3 yaraje adusanga hari haruguru narindiyo hari ako kabare ubwo ni kwa Rambere ubwo n'ubundi araza arasuhuza Eugene ngo bite ndavuga ni byiza soko ngo none se nguri kuki ngo someho ndavuga soko ngo nango ndi kunywa ngo nanje kubaza ahangaha isabune ngo none se ari iwe ngo icyo kunywa ndavuga ati nakiriyo kuba kiri mba nkuguriye nuko urabwira uwo mudamu ngo sanga mba nkwishuye ariko nzakwishura ejo uwo mudamu aramubwira ati none se uza kumbwira ngo uzanyishura ejo ngo ari uko wanyweye umusaza ngo kugira ngo nyakwime ngo nagasuzuguro kawe wenda aho ngaho bari babitubwiye ariko nk'umwe nk'umukazana wa Muzehe Vesa tunavuye ngo Imana imuheruko ridashira uyu munsi yitaye ariko se hari byishuzi wari umuturanyi wahoraga ahangaha mu rugo ese koko ukuri kwawe bamwe abaturage turi kugenda tuganira ndakeka warahageze mu bambere bari kuvuga ko umusaza Vesa ashobora kuba yarishwe na Jean de Dieu yafatanije na mama we bakanamushyira mu nzu hagashira umunsi nta muntu urabimenya ese koko uremeranya nabo cyangwa
ni uko byagenze n'ubundi we n'iza nzoga zamwishe. ntabwo nemeranya nabo kuko n'ubundi ayo masaha ataha atukana yaratashe ageze aha ngaha bazana iby'amatunda amatunda baramubwira ati se niba bayaciye bivuze ko n'ubundi bayamaze byaba ikibazo cyo kuyatema soko yaraje kuko n'ubundi yahoraga avuga ati umva Rusiya nzumva nzakugendana paka ati ngiye nguyu munsi ngo paka ngazamugendana yahoraga bivuga kumugendana ubundi icyo bapfaga ni iki nyakuri urebye hano urumva iwe n'ubundi kubera n'umucecuru bagirana amakimbirane cyane akaba ari umwana uba mu rugo urumva kandi akabatana kubera atabanaga n'umucecuru umwe bukwe n'undokwe ubwo n'ubundi byanze bikunze ntibyagiraga umusaza akajya avuga ngo weho ngo kuba udashaka ngo niwe utuma nagira iki ngo numvikana n'umucecuru ese nakavuga ati se iby'umugore n'umugabo ngiyewe birantiye ibyo ngibyo atahubwo mwumvikane nge nta kibazo ahubwo mureka kujya mu mabisi muzarinde nabura n'umugore hejuru yanyu nuko rero n'ubundi umusaza araza aje bahurira kunuza ku ndobo ubwo n'ubundi Rusiya ari kudaha amazi kaka aragwaye amazi igihe agwaye nuko nanga abashije guteka nta nubwo abashije kugira iki gusohoka yari ari mu nzu bahuriye ku ndobo n'ubundi soko ashaka kuyiterura ashatse kuyiterura ngo ayitukubite hasi umuhungu arayifata ngo yamurushije imbaraga arayifata ayifashe yafashe cya kibuni agifata kirimo amazi agibaraza nk'irindwi undi amubwira ati se ayo mazi kuri kuyamena ahubwo niko kugira ngo uteke ko ubundi wafashe isafuriya yawe ngo uteke ko ndi kubona bwije ijambo rinuza soko yamushubije avuga ati ndakwereka sha yafashe ikibuye ndore n'ikira kibuye yaragifashe aragitera ngabake ukamanye n'amabake kwa kunama n'ubundi we yahise yunamye cyahise amukubita umugeri yakubita kamanye n'ubundi rero kaka yasohotse ari kuvuga ati mutagwana agiye kuvuga ngo mutagwane sokura bayaboneyeho kaka ahita asubira inyuma ashaka gufata nde kaka nuko rero kamanye nibwo yitagaza aze gufata nde uwo musaza ngo adahura umutaza kaka sokura yahise barara iki gitare cyari kiraha hano hari icyondo abarara bake bagwa bake bose bitura hasi sokura kubitaho agatwe ka hano yakubiseho umutwe agira bake ka hano nuko rero n'ubundi umuhungu yahise amufata amujyana mu cyumba cyeye cy'umusaza aravuga ati wagiye kuryama ukaryamisha izo nzoga nuko rero n'ubundi ajyamo kubera ko soko ari umuntu unywa warage mbega ni ibintu bitandukanye ibitabi na bya mbega n'urumogi ararutumura anywaga urumogi narunywa kuko barana n'urufungiwe mbega byinshi nuko sokuru umusaza yari yarigezwe gufungwa yafunzweho azira urumogi yarunywaga umusaza yanywaga urumogi akanywa na warage mbega inzoga ni na byinshi ntabwo wabimenye sibyo ko sokuru yashatse uriya muhungu mbega ntiwareba nuko so umuhungu amujyana mu cyumba akingaho akinzeho atarateka agira ubuhe nuko rero n'ubundi ngo mu gitondo bwarakeye kamanyire ajya kwahira kaka ajya ku murenge kubaza ibyiciro bya bintu byo kubaza ibyiciro by'abashizemo kugira ngo bagire iki babagabanyirize avuye ku murenge yahitiye mu isoko ahitiye mu isoko byari nka saa 8 nibwo yamanutse yasanze hari ku muhanda haruguru aho ngaho nanditse ibijumba arambangaje kwa kane ibiro 2 by'ibishimbo ngo yireho ubusa ngo tutaburara yatse ibiro 2 by'ibishimbo araza aramanuka abiterekaho akimanuka n'ubundi hama byari nka saa 9 n'igice uwo mushiki we araza wasokuru aravuga ati se katageba ariyo aramubwira ati n'ubundi arimo yiwe mu rugo nubavuye hanze yarayikota akazuba genda umubwire ibyo nda kumubwira ati nenda kumubwira ko mu mafuso bakoze ko kuwa 5 bazajya kwiyandikisha kugira ngo babone kuntu bahembwa mama ibyo n'ubundi barabari babitubwiye ariko jewe icyo nasoza mbabwira mwihangane kubwo kubura umuntu ntago ari ibintu biba byoroshye
ariko nanone twagira ngo tuganire namwe nka bamwe mu bo mu muryango mugire icyo mutwibwira kuko nimwe muzi ukuri. Reka mbashimire kandi mbabwire ngo mwihangane kandi mukomere.